Broski. Ahangaha ntungu fate wangu ibiceri byanjye wa muginga wowe, ati buri munsi ujyanira ibiceri wangu. Njyewe ari njyewe nawe ushaka ubu ubona ushaka kuko mbere wahereye ariko yewe mbere wahereye. Zabisa cyasizemo hano muri bebe ndaje ndayarya ndagasuka. Uyu munsi ndarara ameze neza kabisa, kuko aya bisa yo ntabwo nayasiga, ahubwo banze ncunge niba kitarya. Ndayariye dore ko bavuga, ahubwo kanca mu gikari kanambona sha. Kitambona kanca mu gikari. Run. Uratubuye. Yo. Nize bite gengo? Igisaza. Wipe wa kintu. Cyane no tudukaruka. Niki ngo tubiheze shewa wasimbi badukubite. Wasimbiza wakinuye kuba wanatinze. Watinze wakinuye dore amasaha yarenze 4. Ya nari wafata n'akantu warona. Oh shit. Akose. Ubwo witegura utuntu tw'utumaci tutudukora umuti. None umva ukuntu ibi staff simeze gengo urumva. None njyewe urumva imvuye amahudu ari akantu nikaraze urumva sinzi niba uko wabipanze tusinzi niki. None se bro niko nabikubwiye je nari mvuye home hari akantu nikaraze ahubwo se wewe bimeze bite? Wapi wakintu nonongeye cya kiswera nonge nikaraga bwa buceri ubu ngubu nagejeje nisize ibihudu sinzi n'ukuntu kimeze no kwikaraga nyine umuntu akahita buhiringa mufu. Nawe urambabaza wane nese umva nkwereke noneho ubu ngubu man nta n'ibicwa amagaze fo urumva none wowe sinzi ni man no man nta nakantu magaze uri rowo Tiro 4. No hano mfite akabure wakintu. Wakintu. Sinzi niba ukuntu turibuze kubigenza noneho. Akangaka rero tugiye kugakubitira mu minota mike. 4. Twe twikaraga tuve hano. Tagira n'intuza ziza ziteza. Wakintu. Ngira ngo urabizi ko tugomba kuzana ubushiti hano, indeye turabizi. Reka ndabizi, baba bakaniye fo. Urabizi indeta mani leta zituraburiza fo. Ahubwo ukuntu ibintu bimeze. Yo. Shaka kamachi nyine tuhite dushyiraho akantu. Sawa kintu yo kuba wabaye utakabona. Shana akomagaze wallahi. Ubwo iyi niyo ngoze niki sinzi. Tandaburiza bro, tandaburiza wallahi. Nese bro mani, chana niki tutaraburiza. Kaburike we. Chana mani tutaraburiza. Kaburike. Shamana masaba yanarenze 4. Ana n'ikintu homo shamana. Kutuburike se ko twabaye ganje. No zihudu zose yabarisha gafu. None ari cyana ngandi kubinda wakinuwe kiri state. Kiri state wakira. Ndaza kureba icyo nabonye kwa Bob Jamai. Baze wallahi bro, cyakora bro. Ubwije ukuri ni wane. Mani gacane vayine turebe ukuntu twakora fresh n'ibintu byacu. Genda gasiga kantu nakubuza. Wakaburiye bro. Wakaburiye bro, wakaburiye bro. Cyakoze iki cyara reba wakire cyara cyarashimishije warundu. Ni wane. Buski. Ahanga ntungo fate wa ibiceri byanjye wa muginga wowe ati buri munsi ujyanira ibiceri wa unjyanira ibiceri byanjye urabimpa wa muginga amafaranga yanjye njyewe kuko Imana njyewe amafaranga yanjye igihe cyose uyajyana njyewe amafaranga yanjye njyewe ujyana njyewe amafaranga yanjye yose wajyana njyewe urayansubiza amafaranga kuva atagiye njyewe imbura ibiceri byanjye urabinsubiza wa muginga wa muginga amafaranga bise amafaranga akosha ubundi njyewe ari njyewe naho sha ubundi urabona mbere wahereye ariko yewe muginga igihe namuhereye yewe kanebe genderenze umuntu niba ati.